Ishimwe bene data, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro ikomeze ibane namwe, aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Imana ikomeze ibiteho kandi ibagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye, turaguhimbaje, dushimye ko turi amahoro, icyubahiro ni icyawe. Tugeze mu mwanya mwiza wo kuba imbere yawe, duciye bugufi kugira ngo utubabarire rwose, utuboneze, udukureho umugayo wose watugaragayeho. Ukimara kutubabarira, turaguhamagaye kugira ngo usubane natwe muri uyu mwanya wo kuririmba, utwemerere indirimbo ikubere umubavu uhumura neza, kandi uyu mwanya ube uw'umumaro n'uw'umugisha kuri twe. Icyo twanze ni ukora kwa Satani, mu izina rya Yesu dutumiye Umwuka Wera kugira ngo aganze ategeke mu ruhande rwacu. Urakoze kumvishe gusenga, ibyo musenze nizeye mu izina rya Yesu, amen. Tugakomeza turirimba indirimbo y'189 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Mugenzuragana mu ijuru, ujye utumbira Yesu, aza kuyobora amahoro, ujye umuhanga amaso, ujye umuhanga amaso, ujye umuhanga amaso, ajya arinda umutumbiriye ku manywa na nijoro. Iyo ushutswe ngo uyobe inzira, ujye utumbira Yesu, ukomeza inzira ifunganye n'umukure w'amaso, ujye umuhanga amaso, ujye umuhanga amaso, ajya arinda umutumbiriye ku manywa na nijoro. Iyi nzira itagaragara hakaba mu kabwibwi, Yesu ati njye ndi kumwe nawe, ujye umuhanga amaso, ujye umuhanga amaso, ujye umuhanga amaso, ajya arinda umutumbiriye ku manywa na nijoro. Urupfu ntirushaka uwarwo, ujye utumbira Yesu, nibwo azakugeza mu ijuru, usohora amahoro. Ujye umuhanga amaso, ujye umuhanga amaso, ajya arinda umutumbiriye ku manywa na nijoro. Ujye umuhanga amaso, ujye umuhanga amaso, ajya arinda umutumbiriye ku manywa na nijoro. Amena. Ngo ujye umuhanga amaso, ngo ujye umuhanga amaso, ngo ajye arinda umutumbiriye ku manywa na nijoro. Imana itugirire neza. Mwene data unkurikiye, hanga amaso Yesu, umubwire byose, umubwire ibikugoye, wireba ku byo uri gucamo, wireba ku bikugoye, wireba ku biguciye intege, ahubwo uhanga amaso Yesu, umubwire byose, umubwire icyo ushaka, ubundi akiguhe, niwe gisubizo. Ni ukuri ntawamukurikiye, ntawamuhanze amaso ukorwa n'isoni. Imana itugirire neza. Umuririmbyi yaratubwiye ngo umugenzi uragana mu ijuru. Icyo ni ikibazo. Mwene data unkurikiye, ndakubaza, wibaze iki kibazo: ese uri kugana mu ijuru? Ese njye ndi kugana mu ijuru? Ese niba uri mu rugendo rujya mu ijuru, n'icyo uri gukora? N'icyo uri gukora kugira ngo uzagere mu ijuru? Hari ibyo ugomba gukora. Ntabwo umuntu azapfa kugenda nk'uko Agenda mu nzira isanzwe. Ntabwo umuntu azapfa kugenda nk'uko agenda mu isoko. Hari ibyo umuntu agomba kuba yarakoze kugira ngo iri juru azarigeremo. Komeza rero witekerezeho, ukomeze urebe icyo wakora kugira ngo iri juru uzaryinjiremo. Nanjye nkomeze ndebe icyo nakora, nkore ibyo Imana ishaka kugira ngo iri juru nzaryinjiremo. Iri juru kugira ngo umuntu aryinjiremo hari imirimo myiza, ngo ariyo mwenda wera. Umuririmbyi yaravuze ngo tuzaba twambaye ngo myenda yera nitujya mu ijuru. Iyo myenda yera rero tuzaba twambaye ni imirimo myiza twakoze. Ese wowe uri gukora iki? Ni iki cyiza uri gukora kugira ngo iri juru uzarigeremo? Ese uri gukiranuka? Mwene data, ndakwinginga kugira ngo ukiranuke, wirinde icyaha n'igisa nacyo, ukore ibyo Imana ishaka, ukore imirimo myiza, kuko imirimo izaduherekeza. Nanjye nkore imirimo myiza kandi nkiranuke uko bwije n'uko bukeye. Buri munsi duhore twezwa, buri munsi duhore dukiranuka kugira ngo iri juru tuzaryinjiremo. Ukore ibyiza bigaragaza umuntu uri kujya mu ijuru. Imana itugirire neza. Nimureke rero dukiranuke, nimureke dukore ibyiza. Ni ukuri ntabwo tuzakorwa n'isoni, kandi gukora neza ntawe byishe, ahubwo gukora neza n'ubutwari. Imana itugirire neza. Ngo ujye utumbira Yesu, ngo azakuyobora amahoro, ngo ujye umuhanga amaso. Mwene data, tumbira Yesu, umubwire ibikugoye, umubwire aguhe imbaraga, umubwire agufate ukuboko, umubwire akubere inshuti, umubwire akubere umujyanama muri uru rugendo rujya mu ijuru. Ntabwo uzatana, ntabwo uzakorwa n'isoni, nta nubwo uzasubira inyuma nutumbira Yesu. Mubwire rero azakuyobora amahoro, azakuyobora mu mahoro ye. Aya mahoro Yesu ava kwa Yesu ngo atemba nk'uruzi, ngo ab'isi ntibayazi. Imana itugirire neza. Azakuyobora rero amahoro, kuko kwa Yesu hari amahoro, ngo amahoro Yesu aha abantu be, niko umuririmbyi yaririmbye, ngo ntagira akagero, ngo ntarondoreka, ngo nutayata ntabwo wayakurwaho. Imana itugirire neza. Tumbira Yesu rero azakuyobora amahoro. Tumbira Yesu niwe gisubizo. Tumbira Yesu ni umwami w'amahoro. Imana itugirire neza. Komeza umuhanga amaso rero, kuko niwe buzima. Ngo ujye umuhanga amaso, ngo ujye umuhanga amaso, ngo ajye arinda umutumbiriye ku manywa na nijoro. Hanga amaso Yesu, kubera ko ngo arinda umutumbiriye ku manywa na nijoro. Numutumbira ntabwo uzakorwa n'isoni, numutumbira nta kizagukoraho. Azajya akurinda mu bibazo, akurinde mu bikomeye, akurinde mu ntambara, haba ku manywa na nijoro. Azajya abana nawe, akubere umujyanama, akubere byose, akubere umwami w'amahoro. Imana itugirire neza. Tumbira Yesu rero, komeza umuhanga amaso. Ngo iyo ushutswe ngo uyobe inzira, ngo ujye utumbira Yesu, ngo ukomeze inzira ifunganye, ngo ntumukureho amaso. Imana itugirire neza. Nubona uri gushukwa na Satani ngo uyobe, ngo uve mu byizerwa, ngo ute Imana, ngo ujye kure y'Imana, ujye utumbira Yesu. Jya usaba Yesu imbaraga kugira ngo akomeze akuyobore, kugira ngo ukomeze urugendo ureke gutana. Imana itugirire neza. Ibyo bituma uyoba inzira, ibyo bituma unyura mu mwijima, ibyo bituma unyura mu nzira itari yo, ibyo ngibyo rwose bitera umugongo, ahubwo utumbire Yesu, ubibwire Yesu, umutumbire, azajya aguha imbaraga uko bwije n'uko bukeye, kuko iryo ni isezerano yaduhaye. Imana itugirire neza. Ukomeze inzira ifunganye, ngo ntumukureho amaso. Ijambo ry'Imana ryaratubwiye ngo inzira ngari, ngo inzira nini, ngo ni inzira ijyana abantu kurimbuka, ngo ariko ngo inzira ifunganye ngo ni inzira ijyana abantu ku bugingo. Imana itugirire neza. Mwene data, reka kunyura mu nzira ngari, reka kunyura mu nzira ngo nuko abantu bose bari kuyinyuramo, reka kunyura mu nzira. mu nzira mbi ngo ni uko ngo abo mugendana ngo bayinyuramo, ureke kunyura mu nzira mbi ngo ni uko abo musengana bayinyuramo, ahubwo wowe komeza inzira ifunganye, kuko inzira ifunganye ni inzira ijyana abantu ku bugingo. Imana itugirire neza. Ni inzira yo gukiranuka, ni inzira yo gukora ibyiza, ni inzira yo kwezwa. Niyo mpamvu nkwinginga ngo komeza unyure mu nzira ifunganye, utere umugongo ibyo biri kugushuka ngo uyobe inzira. Imana itugirire neza. Ntukureho amaso Yesu, komeza umutumbire, azajya kuyobora. Imana itugirire neza. Ngo iyo inzira itagaragara ngo hakaba mu kabwibwi, ngo Yesu ati ndi kumwe nawe, ujye umuhanga amaso. Imana itugirire neza. Iyo inzira ngo itagaragara, nugera ahantu ubona bikomeye, nugera ahantu ubona ibibazo byabaye byinshi, nugera mu kigeragezo, nugera ahantu wabuze igisubizo, ukabona wabuze ukumurikira, Yesu ari kumwe nawe. Humura, Yesu ntabwo azagusiga, azabana nawe. Ngo Yesu abana natwe mu bibazo, Yesu abana natwe mu byago, Yesu abana natwe mu bitugerageza. Yesu ntajya adusiga, aba ari kumwe natwe. Icyo dusabwa ni ukumuhanga amaso tukamutumbira, ibyo ku ruhande tukabyima amaso, ibyo ngibyo byadutesha igihe tukabyima amaso, kubera ko Yesu ari kumwe natwe muri ibyo ngibyo. Ni inshuti nziza rero itagusiga. Nugera muri iyo nzira itagaragara, jya utumbira Yesu ubimubwire, umubwire abane nawe, umubwire akubere umuyobozi, umubwire akumurikire. Imana itugirire neza, kubera ko ngo ni inshuti nziza ibana natwe mu byago no mu makuba, ibana natwe mu munezero, ntabwo ijya idusiga, iba iri kumwe natwe. Yibwire rero, uyibwire byose, ikomeze ibane nawe no muri ibyo ngibyo ubona waburiye igisubizo. Imana itugirire neza. Ngo urupfu nirushaka uwarwo, ngo ujye utumbira Yesu, ngo nibwo azakugeza mu ijuru usohora amahoro. Bwira Yesu, naho wabona ugeze mu rupfu, tumbira Yesu umubwire byose, kugira ngo niba bibaye ngombwa ko utaha, azakugeze mu ijuru amahoro. Kuko bene data, n'ubundi turi mu rugendo rujya mu ijuru. Umuririmbyi yatangiye atubwira ngo mugenzi uragana mu ijuru, turi mu rugendo rujya mu ijuru. Niyo mpamvu nkwinginga ngo ukore ibyiza, kuko hano mu isi ntabwo ari iwacu, iwacu ni mu ijuru. Hano mu isi turacumbitse, turi abashyitsi mu isi, ntabwo tuzi umunsi n'igihe tuzayikurirwamo, kuko Kristo ari hafi kuza gutwara itorero. Ibimenyetso turi kubibona, bya bimenyetso yatubwiye muri Matayo ibice 24, turi kubibona. Kandi yaravuze ngo ubwo tuzabona ibimeze bityo, ngo azaba ari hafi kuza gutwara itorero. Ari hafi rero, itegure nanjye nitegure, kuko turi kugana mu ijuru. Itegure atazasanga uri mu bibi, atazasanga uri gukora ibyo adashaka, ubundi ugasigara. Umuririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo waba wararuhiye iki ngo wa musi utabonye Yesu. Mwene data, itegure nanjye nitegure, kora ibyo gukiranuka, irinde icyaha n'igisa nacyo, irinde ibibi, kora ibyo Imana ishaka. Kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo abavuga ngo mwami mwami, ngo ntabwo aribo bazinjira mu bwami bwo mu ijuru, ngo keretse ngo abakora ibyo data ashaka. Abakora ibyo Imana ishaka nibo bazajya mu bwami bwo mu ijuru. Ariko wowe utari gukora ibyo data ashaka, uzasigara, uzahezwa hanze hamwe na Satani, uzababara iteka ryawe ryose. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo uhindukire uyu mwanya, ufate umwanzuro, uce bugufi, usabe Imana imbabazi. Uhora ku ntebe y'imbabazi ngo ibabarire buri muntu wese, ubundi nawe uze ukomeze urugendo nta cyasha kikuriho. Imana igukure mu gitabo cyo kurimbuka, ikwandike mu gitabo cy'ubugingo. Imana itugirire neza. Itegure rero nanjye nitegure, kuko muri isi turi abashyitsi, ntawe uzi umunsi n'igihe. Niba Kristo atinze, ariko urupfu rwo ntirutinze, abantu bari gutungurwa. Ntabwo urupfu rureba imyaka, ntabwo rureba ko umuntu areshya, ntabwo rureba ko umuntu asa, ntabwo rureba icyo umuntu akora cyangwa ibyo atunze, rutungura buri muntu wese. Niyo mpamvu nkwinginga buri munsi ujye uririra ubugingo bwawe, buri munsi ujye wita ku iherezo ryawe, uvuga ati ese uyu munsi ngiye najya hehe? Ariko bene data, ndabifuriza kugira ngo Muzataha ijuru. Ndabifuriza kugira ngo muzabe mu gitaramo cy'abera, ariko biraharanirwa. Nimureke tubiharanire, biharanire nanjye mbiharanire, dukore ibyiza kubera ko imirimo y'abera izibukwa. Imana itugirire neza. N'umuntu utari wakira Yesu Kirisito nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, nawe nafate amahirwe, uyu munsi ni wawe. Akira Kirisito nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, akubere umuyobozi, akubere umujyanama muri iyi nzira ijya mu ijuru, uzasohora amahoro. Imana itugirire neza. Kandi Kirisito niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Ni ukuri muri Kirisito tuboneramo byose, ikiruta byose tukaboneramo n'ubugingo. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo mwakire. Reka dushime Imana kubw'ubu butumwa bwo mu ndirimbo. Data, mu izina rya Yesu, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye ubutumwa bwiza buri mu ndirimbo. Muririmbyi yaratubwiye ngo ujye umuhanga amaso, ngo ujye umuhanga amaso, ngo ajye arinda umutumbiriye, ngo ku manywa na nijoro. Mwami, natwe tuguhanze amaso kubera ko tutagufite nta wundi murengezi dufite, ni umurengezi wacu ni wowe. Niyo mpamvu tukwinginze kugira ngo ujye ubana natwe, ntukadusige mu bikomeye, mu biturushya. Muri iyi si duhura n'intambara nyinshi. Turakwinginze ngo ujye ubana natwe kandi uduhe imbaraga, duhe imbaraga zo kwirinda icyaha n'igisa nacyo, duhe gukiranuka, kuko muri uru rugendo turimo ntabwo byoroshye, ariko duhe gukiranuka kugira ngo tuzasohore amahoro mu ijuru. Imana ikomeze ibane natwe. Abankurikiye nabo ndabasengeye, nabo biteho, ubahe imbaraga mu izina rya Yesu, ubarinde icyaha n'igisa nacyo, ubahe kwitegura kugira ngo ubwo uzaza gutwara itorero nabo bazazamurwe. Kiza abarwayi Mwami, ababyeyi bategereje urubyaro bahe urubyaro, abatari bakira Kirisito nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo bahe kumwakira, usuke ububyutse mu itorero, ugabanye abarimbuka wongere abakizwa, kandi abari bacitse intege bongerera imbaraga. Urakoze Mwami, komeza twagure mu buryo bw'umwuka kandi ubugingo bwacu burindwe nawe. Urakoze kumvishe gusenga, icyubahiro ni icyawe ubu n'iteka ryose, amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ibampere umugisha utagabanyije kandi ikomeze ibiteho, ariko nimukomeze mutumbire Yesu, azababera igisubizo muri byose. Kandi ndasaba Imana ngo ikomeze ibarindire ubugingo kuko aribwo buruta byose. Naho ubutaha, bye.